Red Blue JD. Nubwiza inyamaswa twe tuzizi mu bitabo mbarankuru tukazireba no mu mafilime, ariko izi nyamaswa zabayeho byanyabyo nkuko twumva dinosaur n'izindi nyamaswa zabayeho kera zikazimira. Izi nyamaswa nazo ni bwo buryo zabayeho, ariko nazo ziza kuzimira kera cyane, ariko zo zabayeho na nyuma ya dinosaur. Nubwo abantu benshi tutajya tubyibazaho nyuma yo kureba izi filime cyangwa se ibitabo mbarankuru biba byanditsemo izi nyamaswa, wall mammoth, inyamaswa iteye kimwe n'inzovu, nubwo atari ijana ku ijana twayita inzovu, nini cyane kuruta inzovu ku rwego rwo hejuru, ifite ibice byinshi itandukanyeho n'inzovu y'uyu munsi, akaba ari nayo mpamvu tutari buze kuyita inzovu ahubwo turi buyirekere izina ryayo mammoth. Abantu benshi tuzi dinosaur nk'inyamaswa zarimbuye byinshi ku isi na mbere yuko zivaho, ariko nituzi izi nyamaswa buri mammoth impamvu zitavugwa. Tuzi inyandiko nyinshi zivuga kuri dinosaur bitewe n'igihombo, gusenyura, kwangiriza byateje kuri ino si, ariko izi nyamaswa ntago zitandukanye cyane na dinosaur. Nubwo zo zitangirizaga nkazo, nazo ni zimwe mu nyamaswa zazimiye imyaka irenga 400 yatambutse, ko zo zazimiye se n'izimiye burundu kuko zibagiranye no mu mitwe ya benshi. Nubwo tutibagiwe ko hari filime nyinshi twagiye tuzirebamo, hari imenyetso byinshi bigaragaza kubaho kw'izi nyamaswa, harimo amagufwa yazo, ibishushanyo by'abakurambere n'ibindi byinshi. Uyu munsi mu kiganiro cyacu turaza kurebera hamwe izi nyamaswa zabayeho mu myaka irenga 400 na mbere yaho na mbere yo kubaho kwa Yesu Kristo, ariko zikasa n'izibagiranye mu mateka ya muntu, kuko ikiremwa muntu niki kizivugaho dusa nk'abazibagiwe, ariko ntago ari kuri buri muntu wese utuye ino si. Nayo mpamvu uyu munsi turi buze kurebera hamwe ingaruka z'izi nyamaswa ku isi. Tuzi dinosaur nk'inyamaswa zangirizaga ku rwego rwo hejuru, zari nini cyane, na n'uyu munsi tuzi ko iyo ziza kuba zikiriho n'ibice mu bikorwa remezo byari kuba bisigaye, uretse ko ikiremwa muntu nacyo gifite ubwenge bwinshi kitari kuzemerera izi nyamaswa nka dinosaur kugira ngo zangirize byinshi ku isi, zari kuzakora amahano n'amarorerwa, ariko ikiremwa muntu nacyo cyari kuzapanga uburyo ki kizifungira na hantu. Nubwo tutazi niba atari ikiremwa muntu cyatubyize inyamaswa zishira ku isi, ariko izi nyamaswa uri mammoth zo zifite inkuru itandukanye n'iya dinosaur, niyo turi buze kurebera hamwe uno munsi. Twibaze n'impamvu cyangwa se cyaba izi nyamaswa ziramutse zigarutse kuri uyu mubumbe wacu. Njyewe muri kumwe amazina nitwa Methode Yusufu. Igihugu cy'u Burusiya muri Siberia, amagufwa, ubwoya n'inyama za mamufu, iyi nyamaswa abashakashatsi barahuye kugira ngo bakore ubushakashatsi bugendanye n'amateka kuri iyi nyamaswa. Nyuma yo kubona uruhu cyangwa se ibisigazwa bw'iyi nyamaswa basanze kuri nyamaswa, hariho ahantu hakaswe bigaragara ko ari icyuma gityaye cyangwa se amenyo y'inyamaswa ashobora kuba yaragezeho, bivuze ngo inyamaswa ishobora kuba yarateye ahantu, akaba ari nayo yatumye inyamaswa ya mamufu yasanzwe ahantu y'ingore nk'uko byemejwe yari yishwe. Ibi byabaye mu kwezi kwa gatanu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu. Ubushakashatsi bwari buyobowe n'ubita Dr. Simeon Gregoria. Uyu muganga n'ikipe bari bari gukorana bageze ahitwa muri Mari Ryakovski mu kintu cyanikirwa iherereye muri Siberia mu Burusiya. Ubushakashatsi bakoze cyangwa se ubuvumbuzi bakoze butandukanye n'ubundi buvumbuzi ubwo ari bwo bwose bashobora kuba barakoze, kuko icyo basanze ahantu muri ubushakashatsi bwabo gitandukanye n'ibindi bisangwa mu bundi bushakashatsi. Basanze mamufu igifite amaraso, inyamaswa bavuga ko ishobora kuba imaze imyaka 200 ipfuye, ariko bayisanga igifite amaraso yayo, igifite n'umubiri wayo. Ibi bintu ni ibintu ubishyize mu mitekerereze ya muntu ushobora kumva ko bidashoboka cyangwa se biba hake. Ibice byinshi byacyo harimo umutonzi, umutwe, amaguru, byose byagaragaraga nk'ibice bitigeze bihungabanywa cyahungabanyijwe cyangwa se bishobora kuba byarangirijwe muri iki gihe cyari cyo cyose inyamaswa ishobora kuba yari imaze iryamye aha munsi muri Siberia, cyane cyane ko
bakeka ko icyatumye imara igihe kinini nuko ahantu yari ibitse hari mu bukonje aha muri Siberia Yakovski nikirwa cyuzuyeho ice cyangwa se za barafu nyinshi kuri naho bayisanze munsi yawo nyuma yo gucukura munsi y'urubura. Nyuma yo kubona inyamaswa bakomeje kuyikuramo byinshi kugira barebe bayibonamo batemba buzi ameze nk'amaraso. Ubwo bivuze ngo iyi mamufu cyaba ari cyo kintu cya mbere cyavumbuwe kigifite umubiri wacyo cyangwa se kikiri fresh nkuko cyahitabye Imana mu myaka cyari cyarabayeho. Kandi kuba inyamaswa ifite umubiri ifite n'amaraso yagikora ibi byakifashishwa n'abashakashatsi bakora icyo bita cloning bakoresheje DNA. Cloning ubu ni uburyo abashakashatsi bakoresha mu gufata inyamaswa imwe niba ari imbwa imwe bakayibyazamo indi mbwa ya kabiri isa nka ya yindi neza. Ubwo ubu buryo bwakifashishwa kugira ngo inyamaswa yashize ku isi cyangwa se yabuze yongere ikorerwe muri laboratoire yongere kubaho. Ariko icyabatunguye kindi ni uko iyi mamufu nyuma yo kuyibona basanze ari inyamaswa itari nini cyane ugereranyije n'inzovu zo muri Aziya z'uyu munsi. Nyuma y'ubu buvumbuzi budasanzwe inzobere ebyiri ku isi ya Rurema zihise ibijyanye n'inyamaswa ya mamufu nazo zahise zihamagazwa ku kanya kugira ngo zige zimenye inkomoko na byinshi kuri inyamaswa. Uwitwa Professor Dan Fisher wari uturutse muri Université ya Michigan n'uwitwa Professor Alex Teklinov uyu nguyu waturutse ku cyitwa St. Petersburg Zoological Institute bahise bahagera ku kanya. Aba bari bafite iminsi itatu yonyine yo kwiga kuri iyi nyamaswa bakamenya byinshi byayo mbere y'uko iyi nyamaswa iza kugira ikibazo cyo kuba yabora cyangwa se yatangira kwangirika bakayisubiza mu bubiko ahikonjeresherezwa kugera yongere isubire mu buryo bwayo bongere kuyifashisha mu bushakashatsi. Aha mubona ni ku mutonzi wa mamufu. Aha nanone mureba ni ku kaguru k'imbere akaboko k'iyi mamufu. Ibi nabyo mubona ni ibindi bice bifatanye akaboko kuzamuka kugera hejuru. Uyu mushakashatsi w'umukobwa ukora muri mize y'amateka uyu yari kugaragaza ibyo babonye cyangwa se mamufu babonye ubushakashatsi bwabo. Uyu nawe ni Professor Dan Fisher wo muri Michigan ari kuvuga. Urebye uburyo iyi nyamaswa iteye kuva hejuru ku munwa kamanuka ku gituza no ku maguru ni experience idasanzwe. Uko bigaragara iyi yari mamufu y'ingore. Mahirwe 80%, 45% yari ingore andi yose asigaye ikaba yari ingabo. Ni ukuvuga ko amahirwe menshi inyamaswa yari ingabo. Nyuma y'ubushakashatsi bwakozwe n'aba bagabo basanze inyamaswa yarabaye imyaka 4,000 yatambutse. Inyamaswa yari ifite ubushobozi budasanzwe bwo kuba yabasha kubaho mu gihe cy'ubukonje budasanzwe. Ubushobozi harimo kuba inyamaswa yari ifite amatwi mato cyane ikaba yari ifite ubwoya bwinshi kuruta ubwoya bw'inzovu tuzi. Bari ifite ibinure byinshi kuko yari ibyibushye kurusha izi nzovu tubona. Ikaba yari ifite n'amaraso akoze mu buryo budasanzwe amaraso abasha kurokoka cyangwa se kubaho mu gihe cy'ubukonje n'afatane cyangwa se icyo bita coagulation. Izi nyamaswa zishobora kuba zarabayeho na mbere y'uko piramide zubakwa mu myaka 2500 yatambutse. Insungu kwa uyu nawe n'undi mushakashatsi guturuka muri South Korea, Korea y'Amajyepfo. Uyu ni ikipe ye ikora ibijyanye no gufata inyamaswa bakayikoroninga cyangwa se bakayikuramo indi mu kigo cyitwa Sum Biotech Company. Aba ngaba bakoroninze cyangwa se babashije kuba babigeraho mu kuroninga imbwa. Isum ifite umushinga udasanzwe kandi w'igihe kirekire wo kuba yagarura uri mamufu mu buzima. Kandi ubushakashatsi bwakozwe burabaha icyizere cy'uko iyi mamufu izongera kubaho ukundi. Dr. Huan uyu niwe muganga wa mbere bivugwa ko ashobora kuba yarakloninze inyamaswa ikabasha kubaho. Uyu nawe yaravuze ngo inyamaswa hari amahirwe menshi uko ari ingore. DNA cyangwa se uturemangingo tugize inyamaswa iyo ari yo yose n'umuntu agira utu turemangingo inyamaswa ipfuye uturemangingo ubwayo ubwatwo ducikagurikamo ibice. Gusa iyo tubitswe neza hari amahirwe
yuko tunyemangingo dushobora kuguma tutangiritse turi muri seri zitangiritse. Bivuze ngo abashakashatsi bizera neza ko hari ibimenyetso bimwe na bimwe bashobora gukura mutonzi w'inyamaswa, kubera ko yabashije kubikwa neza ikamara igihe kugeza n'aho gifite amaraso yayo nyuma y'uko inyamaswa ikomeje kwigwaho cyane. Bafashe bimwe mu byayo bijyana muri sumu ahangaha ni muri South Korea kugira ngo barebe ku cloning, kandi mu buryo bwo kugira ngo inyamaswa bayikloning cyangwa se bayikoremo ingenzi yayo, bumva ko bashobora gukoresha uburyo bakoresha mu gukloninga imbwa. Insongukwa uyukora muri iyi labo ya sumu arasobanura uburyo bigenda cyangwa se uburyo babikoramo kugira ngo bakloninge imbwa. Ni birebire ariko aragerageza kubivuga mu cyamake. Bafata imbwa bakayikoramo akaremangingo bakakinjiza muri serile cyangwa se muri seri yindi mbwa mu igi ryayo, barangiza bagafata irigi bakarishyira mu mbwa yindi, iyi mbwa ikazabyara cyangwa se ikazabwagura ibindi bibwana cyangwa se ikibwana gisara cya kindi bakuyemo akaremangingo bakoresheje kugira ngo bashyire muri iyo mbyeyi ibyaye. Umunsi wa kabiri wa autopsy ko nababwiye abashakashatsi bahawe iminsi itatu mbere yuko inyamaswa isubizwa ahigombwa kubikirwa kugira ngo itangirika. Ku munsi wa kabiri bakomeje gushaka ibimenyetso, basanze cyangwa se bavumbuye ikindi kintu kitangaje munsi y'umubiri mu nda iyi nyamaswa. Basanzemo ibintu bimeze nk'ibibuye binini cyane, nyuma ibi byaje kwemezwa yuko bishobora kuba ari ibibuye yariye mbere y'uko ipfa. Bivuze ngo iyi nyamaswa yari yabitswe neza kugeza n'aho ibintu bishobora kuba yariye mbere y'uko ipfa byari bikirimo. Professor Dan uyu nguyu yafashe amahembe maremare y'inyamaswa, amahembe ni maremare cyane kuruta amahembe y'inzovu tuzi uyu munsi, ayatwara ku bitaro byegeranye aho ayashyira muri skaneri ya muntu, ariko amahembe bitewe n'uburyo ateyemo abanza kwanga, bimusaba ko akoresha ubundi buryo kugeza ubwo aya mahembe yaje kuyashyira muri skaneri kugira arebe niba hari ikintu yakuramo. Nyuma yo kwishyira muri skaneri aya mahembe yaje gusanga ashobora kuba yarabayeho imyaka 400 byashize. Aha niho yahereye yemeza yuko inyamaswa yabayeho mu myaka 400. Professor Loy Mfeiba uyu nguyu ni umuganga n'umuvumbuzi wo muri Denmark, uyu nawe akaba azi byinshi ku bijyanye na biology ya mamufu. Uyu mushakashatsi avuga ko ashaka kugira ngo yifashishe amaraso y'inyamaswa adasanzwe yari afite ubushobozi bwo gukonja cyane ariko nafatane cyangwa se ngakwagire akayakoresha kubyaza umusaruro amaraso y'iki gihe azajya yifashishwa kandi nagira ingaruka ku muntu. Muri Boston muri Amerika Amajyaruguru hari umugabo utekereza yuko ashobora kugarura mamufu mu buzima adakoresheje bwa buryo twabwiye bwa cloning, ahubwo we azafata inzovu dufite uyu munsi akayihindura uturemangingo kugeza ubwo ibaye nka mamufu, ubwo akayihindurira uturemangingo dutuma igira amahembe magufi ikagira amahembe maremare, uturemangingo dutuma igira ubwoya buke ikagira ubwoya bwinshi cyane, uturemangingo dutuma igira amatwi mato cyane n'ibindi byinshi bigaragara ku nyamaswa ya mamufu ya nyayo. Professor George Church uyu akaba ari umwe mu baganga bo muri Harvard bigisha cyangwa se baspecialize mu bijyanye n'uturemangingo geneticist, uyu avuga ko bazafata uturemangingo twa mamufu bakadushyira mu nzovu iyituzi bagakora inyamaswa iteye nka mamufu ariko itari clone. Ibi yavugaga ntabwo byari gushoboka mbere y'uko umwaka 2013 ugera bakabona cyangwa se bakavumbura muri Siberia iyi nzovu yo mu bwoko bwa mamufu yabayeho kera cyane. None uyu munsi Dr. Church George yatangiye kugaruka muri uwo mugambi we wo kugira ngo afate iyo nzovu yabayeho kera
Mamooth ayigaruye mu buzima. Umunsi wa nyuma cyangwa se umunsi wa gatatu wo kurangiza ubushakashatsi kuri inyamaswa. Bafashe umusarani w'iyi nyamaswa kugira ngo bamenye icyo yariye mbere y'uko yitaba Imana. Kubera ko umusarani ushobora kwifashishwa kumenya ikinyamaswa yariye n'udukoko twose nk'amabakteri dushobora kuba twarabaga muri iyi nyamaswa mu myaka 4000 yatambutse cyangwa se irenga igera mu 40,000. Basanze inyamaswa yaririraga ibyatsi n'indabyo. Kandi basanga inyamaswa ari imwe mu nyamaswa zakwirakwizaga imbuto hirya no hino akamera ibihingwa muri aka gace. Bivuze ngo iyi nyamaswa ni imwe mu nyamaswa zakoraga neza kugira ngo zitume ubutaka n'imiterere y'isi iguma imeze neza. Nyuma yo kuvuga ko izi nyamaswa n'indi nyamaswa zisimbuye bikora akazi nk'ako zakoraga, bivuze ngo hari byinshi byangiritse muri ekosisiteme cyangwa se mu miterere y'ikirere n'ubutaka bwa muntu, ku buryo ahantu izi nyamaswa zabaga hari hagizwe n'ibyatsi wahahindutsemo ahantu hakonje hatagira icyatsi na kimwe. Ahantu hakaba hari n'icyo bita greenhouse gaze methane, gaze methane. Iyi ngiyi akaba ari imwe muri gaze zizangiriza cyangwa se zituma habaho icyo bita global warming, ubushyuhe budasanzwe kuri ino si yacu. Niyo mpamvu George Church professor atekereza ko naramuka agaruye inyamaswa mu buzima azaba agiye guhindura byose. Amenyo ya Mamooth cyangwa se inyamaswa ameze nk'amenyo y'inzovu tuzi uyu munsi, nubwo aya ngaya atandukanye ho gato mu bijyanye no gukomera n'imiterere, ariko bijya kumera kimwe. Ubundi inzovu igira amenyo nshuro ya mbere agakuka kugera ku nshuro ya gatandatu, nyuma y'icyo gihe amenyo yayo yarashizemo yicwa n'inzara kugeza ipfuye. Professor Dan Fisher wo muri Michigan nanone aracyafite rya hembe ry'iyi nzovu, aracyari gukora ubushakashatsi ngo arebe inyamaswa ese yabashije kubyara gute muri iyi myaka yatambutse. Inyamaswa Mamooth ibyara buri nyuma y'imyaka 4 nk'uko ubushakashatsi bwa Professor Dan Fisher bwagaragaje. Nyuma y'ukwezi ibi biri kuba, nibwo muri South Korea bodego bakiriye sample kugira ngo babashe kuba bakloninga iyi Mamooth, ari nabyo bakirimo kugezana n'uyu munsi. Gusa ibi ngibi cyangwa se ubushakashatsi bwo gukloninga inyamaswa ngo bayigaruye mu buzima yongere ikora akazi kayo nk'uko yagakoraga ikiriho, cyane cyane ko itangirizaga cyane nk'uko izindi nyamaswa zangiriga nka dinosaur, akaba niyo mpamvu abantu batakifuza kuyigarura mu buzima. Ariko ibi nibiramuka bidakunze ngo bayikloninge, hari uburyo bwa kabiri gukoresha igitekerezo cya George Church, bagafata uturemangingo tw'inzovu isanzwe bakaduhindura bakadukora nk'utumenyangingo tw'inyamaswa ya Mamooth. Amazina yanjye jyewe twari kumwe nitwa Methode, ushobora kunyicana ku rubuga rwa Instagram Methode ya 123 kugira mujye mubona amakuru y'ikiganiro gishyashya kiri bubagereho. Ndagira ngo mwibutse kandi niba bashe kureba ikiganiro kugeza kirangiye ni ukuvuga ko cyakunyuze. Turifuza kubakora ibiganiro byinshi kandi bibanyura, namwe mwabigiramo uruhare. Andika muri comment ikiganiro umva twazakugezaho ubutaha, nakabuza natwe tuzakikugezaho. Naho ubutaha. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD.
abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese kuyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbara nkuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.